ese none ati ni ngewe mishe iramudukuje musi uriya mugabo mwari kumwe n'uwahe nari nje kugusezeraho mishe ngo no gutwara ibyanjye by'ababikira aha ndagiye ucyahise undi mugabo wo kunyitaho ndetse yemeye guhita atanga amafaranga yose yo kuvuza papa urumva rero ko njye nawe byarangiye ntibishoboka oya ntibishoboka Nadie birashoboka da oya uri uwanjye Nadie oya ntaho ujya gumba aha wawe uzi neza ko wowe utakibashije ibibazo byanjye kandi wanze no kumfasha kuvuza data ngo nta mafaranga ufite urangije uti ntiwagurisha imodoka yawe oya Nadie nayigurishije umva nayigurisha nukurisha nayigurisha n'imama y'Imana gusa niwe nari ntegereje urumva bwo rura mugabo agenda asohoka rwose asubireyo urumva amafaranga rwose ndayaguha amafaranga wifuza uvuze papa wawe sibyo se oya ntibishoboka mishe byarangiye ariko se uyashaka kandi ntukomeze kunkoraho kuko uriya mugabo arafuha cyane urumva dore n'umuryango urafunguye arimo kukureba hato wabona gusimbukiye akakuvanamo ijisho ntaki Nadine umugore wanjye ntugende rwose ndagukunda kare wawe sheri nta sheri nuri yarankunda ariko we none bafite n'ifaranga ritubutse ngeze sinyafite simaze kugurisha imodoka wayakura kweshinyagurira naho rimaze kugushirana rwose sinkwangamishe sinkwanga na gato ariko ngomba kumenya icyo nshaka n'icyo niyemeje mu buzima urumva ifaranga mwana we ubuze kuko papa yataye ibitaro ajya hehe ativuje ko nari namubwiye ko amafaranga yabonetse basigaye kumusinyira impapuro zo kujya kwivuza hanze ubu yajyaga hehe ko rwose papa wawe yakomeje kuba intwari mu burwayi bwe niba yaturutse bitaro gutya bikubaho ikintu gikomeye simbyumva Natali kuki yakora nk'ibi ngibi atambwiye simbizi nanjye ni wenyine wabidusobanurira ntabwo bishoboka pe wenda rota papa ntabwo yakora ibi ngibi azi neza ko natajya kubagwa hanze atazakira ahubwo Natali ndakumva papa yapfa ko ntaba yihangane rwose ntabwo byoroshye koko nkora iki kuki papa nkoze ibi ngibi yagiye hehe kandi yari arembye urabizi niwe wamukurikiranaga ukamwitaho dogita n'Imana irimo kumana koko papa ntabwo ari Imana irimo kumana kumurwaza umwitaho yewe navuga ko wamwitangiye nubwo wibeshye ugahitamo inzira itari nziza ese nari kugira ne koko papa ntacyo nari gukora ngo yope ntabwo ari twe dufite ubuzima bw'umuntu mu buhanzi kuko uzi ko wari ushoboye ariko haramo imbaraga za muntu zigarukira gucira urubanza kandi ubu si byo byihutirwa gusa nawe wigucira urubanza uzatekereze ku buzima bwawe utuje Imana iragukunda kandi n'umubyeyi wawe humura turamubona nibyo dogita namaze kumenyekana bijyanye n'uwitwa Kalisa wavuye aha ngaha agiye kuva mu cyaro ngo mu cyaro shamana yanjye yanagiye gushaka amafaranga yo kumuvuza nawe aturuka ibitaro ajya mu cyaro ni ukujya kumushaka ahubwo byihutirwa kumugira inama no kumwumvisha ko agomba kuza tugategura byose
tugategura uko agomba kujya kwivuza. niba bahisemo kuva mu bitaro ni uko hari impamvu. Nadine ukeneye kubanza ukaganiriza cyo ngaho wacika integereza bagukorera akanyabugabo. Tekereza papa wawe maze kugira imbaraga. Ibyo dogita avuga nibyo Nadine. Ngwino tugende ndanaguherekeza rwose. Ukuri rwose maze kunanirwa pe. Imyaka yose nita kuri papa umurwaza adakira, yakira indwara imwe hakaza indi, nanjye ngakomeza kuba mubi ngakwinjira mu mwuga ngasahura abagabo nsenya ingo. Reka mbyemere kuko sinabihakana, naraziseye. nawe warababaye Nadine, ubuzima wabaye abanyamakosa nabo bagabo bata ingo zabo bakaza kubona. Uyu umuntu mwiza data, niba ukwiye no kumvugisha neza, ariko nkeka ko ari njye wononnye abagabo kuko nta n'uwo nagiriraga impuhwe. Nadine nta mugabo wagiye kuva mu rugo rwe. Rekeraho rero kwitesha umutwe uyu munsi, aho kwihangana uhaguruke tugende. Wowe uhaguruke. nibiba ngombwa shyira telefone yanjye z'amahoro niba hari icyo nagufasha, kandi icyo nifuza ni uko umubyeyi wawe yakira. Urakoze data, turakubwira. Ntibishoboka, papa ntari no kwa muganga, yibereye aha mu rugo. wagira ngo tubyute se ko yanze kujya kwa muganga. Kuki? twabonye ko ntacyo bamumarira agahitamo kuza ku ivuko ngo yigendere mu mahoro aho kugira ngo ajye kugwa kwa muganga. Ariko mu mahoro kure yanjye, ibyo nibyo wita amahoro? Munyereka aho papa ari, mwanyereka. yicara inyuma yota akazuba. uyu munsi yari yabonye agahenge atababaye cyane rwose, mufasha gusohoka nuko ajya ku kazuba hanze. Papa mwana wa Nadine. Nadine papa umerewe ute? Uraho ariko ubundi papa? uraho mwana wa, wirira ariko urarirwa n'iki mwana wa, wirira ihanga. Kuki koko ibi wabikoze? Ubikoreye iki koko? Wirira mwana wa, ihangane. Nadine wikweba rwose, nta kundi ni ukubyakira. Nakira iki? Oya wivuga utyo kari. Papa ni muzima kandi azakira. ngaho reka mbe mbaretse kutari wenyine, ngiye gushaka ubwatsi bw'amatungo. naho mu kanya. Papa umeze Rega wihangayika, meze neza kandi mfite amahoro. ndabibona ko usa neza. Nibwiraga ko nsanga warembye utabasha no kubyuka. Ariko se papa, kuki wataye ibitaro koko? mwana wa maze kunanirwa, ndambuye guhora ndwaye, guhora mu bitaro, ariko cyane iki papa? cyane guhora nkuvuna. Imyaka yose maze nkuvuna utaryama, uhora wiruka kugera nawe ushaka umugabo ngo baje kunyitaho, nawe murananiranwa. Papa wivuga kuri iyo ngingo ndakwinginze. Sinshaka ko tuyivugaho rwose, kuko ikibazo kigiye gukemuka, humura. Giteze namaze kwegeranya amafaranga yo kukuvuza. oya rwose, ibyo sinshaka kubyumva, singishaka kwivuza. Gwiki? Ibyo byibagirwe, ndashaka ko tuvugana ku bimbabaje, ku bindwaje kuruta izindi ndwara zose zibaho. Indwara ye papa? Hari indi ndwara nawe ntazi? Reba igihe kirageze ngo tuganire mwana wanjye. Mbwira rwose ndakumva papa. Dore imyaka yose umaze udashaka ko hari ibibazo nkubaza, ngibyo ibindwaza, ntugire ngo hari ibindi. Papa mbabarira, ibyo tuzabivugaho wakize rwose. nyira ryari
igihe cyose witanze umvuza ko ntakize se ko nawe urushaho kugenda wibura utita ku buzima bwawe utita kuri roho yawe mwana wa niko roho yawe we birambabaje papa izi ndwara zanjye menya ari imivumo rwose ninde mubyeyi wariye umwana we se wajugunye umwana we mu rwobo ngo wabeho hari aho wabibonye mwana wa papa kuko waretse ibyo bintu tukabireka narabiketse nkabikeka nkabura gihamya ariko ibyabaye muri iyi minsi nyuma yawe utaye umugabo wawe nawe utarigeze aba umugabo kuko mutanyeretse n'ibirori byibura ngo ngende nishimye ko nashyingiye umukobwa wanjye gusa naragushyingiye wanyeretse ibirori se papa mbabarira narakubabaje pe ngusabye imbabazi papa sinakubereye umukobwa wifuzaga sinakweretse ibirori gusaba imbabazi mwana wa kuko watanze ubuzima bwawe ngo sabeho ariko noneho ndabyanze pe ndabyanze n'Imana ibyumve oya sinabyemera rwose sinakwemera ko umwana wanjye papa urabyumva ibyo nkubwira se sinakwemerera gukomeza uwo mwuga wahisemo wo kwicuruza ngo ubashe kuvuza so uzakugeza ikuzimu kandi nanjye nk'umubyeyi nkomeje kurebera ngaceceka nazagutangayo simbyemeye rwose simbyemeye nshaka kubaho papa nicyo nifuza ni ukukira urabona ko ntakize rero n'ayo mafaranga avumye umaze imyaka ukorera ntacyo yamaze uretse kuwushengura umutima gusa wirakara papa ndakwinginze wirakara byose ni urukundo ngukunda uzi ko wowe ngira nta wundi erega ubuzima bwacu ntiburangirira aha ku isi mwana wanjye kandi n'aha ku isi wavuga wenda ko twabayeho neza muri iyi myaka ishize wari unezerewe se nezerwa guteze kandi urwaye umaranye imyaka n'imyaka uba urwaye mpisemo rero ko napfa cyangwa nkakomeza nkababara muri ubu buzima ariko ukanezerwa igihe cyose uzaba urwaye sinzanezerwa papa ni kenshi cyane nagiye nizera gukira ngo maze mve muri iyi miruho ariko shitani yaranyibasiye ngo nkomeze ngwe mu cyaha ndabibona ariko iyo shitani itera umugongo ahasigaye kwakira ugushaka kw'Imana sibyo se mwana papa mbabarira rwose mwemereye kuzabyongera ariko nawe unyemerere uze tujye kwivuza urakoze mwana wa uyu mutwaro uremereye ushatse ubu nakwipfira mu mahoro mwana wa wihane rwose kandi wicuze kandi bikuye ku papa urumva papa Karisa we Natali papa Natali papa Mana we Karisa ni Nadine ni umutima gitera arahumeka se kibura Karisa kwa muganga ubu se dukora iki koko tujye kwa muganga yababa gusa cyahumeka zawe zakabarezi ubuse n'indi nkomanga n'ibiki zigira
ndekasha nari ngiye iwawe kureba uko umeze nsanga ntuhari ntekereza ko uraha mu kabari ariko Michel ndekasha suye marigize mu rugo hari na zine wanjye niko Michel uwo mukobwa kuko wagutesheje umutwe n'ubu uracyamuvuga yaranyerejesha oya rwose mwikuremo ndakwiye yamaze amafaranga yose ni wowe wabihisemo ariko Michel ntiyigeze agushyiraho ingufu ni wowe utagira imibare witwaye nk'umwana uranyumva ntureba dore n'ubu ngubu ugiye kwicisha inzoga aho wakongeye ngo wiyegeranye muri duke yagusigiye ariko ibyo uri mu bikintu kuri Michel abo ngurende byari bifitiye ntiwongere kunywa inzoga urumva ntabonye ko n'imodoka yawe wayigonze ahubwo wagize imana ntiwagira uwo uhitana cyangwa ngo nawe uhasiga ubuzima none nawe uravuga mu nzoga yarayigiye nyine ntekereza nuko kuko njye wari guhombana none se wakabimenya n'umunywanyi wanjye nibyo nubwo rwose uri umunyamafuti uri inshuti kandi ubu noneho uko umeze nk'utereranye ntiwazarokoka ukeneye gutiza akabaraga ndakwinginze rero rwose ibyo bintu byo kwicisha inzoga nushaka ubireke urakoze ariko uzashakire Nadine bakamubonye ariko uwo mukobwa kuko wamwibagiwe Michel ko watamushaka katari n'umugore wawe wambabariye ukamwikuraho ahubwo uzashake Beatrice umusabe imbabazi icyo nkubwiye sinakwibagirwa Nadine uzibagirwa Nadine kubera iki se n'amafaranga yafite tekereza ibyo ushaka kugikorera n'imodoka yanjye namuguriye agenda Michel ubwiryo koko urabyibazaho wibagiye ibyo nawe wakoreye Beatrice ahubwo nibaza ukuntu umutima utakurya bikanyobera n'ukuri koko Michel reka nta mutima ngira reba ukuntu ijipo ikubereye Beya ukuntu wavuye kwa Michel umeze unyibutsa ubuzima bwo kwa Michel ubu ndatuje nagaruye ubuzima sha Beya birashimishije ukuntu usigaye wiyitaho ndabona ko wasubiranye ubuzima bwawe bwa kera kuva ukiva kuri kiriya gisazi ngo ni Michel Glory umugarutseho koko kuki koko utajya umwibagirwa kumva niba ushaka ko mwibagirwa akagatanya mu rukiko yo kuzongera kwitwa muramu wanjye ntacyo byamara Glory gatanya siyo yatuma mwibagirwa cyangwa umwibagirwa ni umugabo wanjye twasezeranye imbere y'Imana kuzasangira akabisi n'agahinda ibyo nibyo ariko siyo warenze ku masezerano ahubwo niwe ndabizi gusa amakuru mfite si meza amakuru yahise kandi ko wa mugani ntajya nshaka kumenya ibye kubera ukuntu rwose namurakariye yewe njye noneho ibyo kumurakarira nabivuyemo namaze kwakira ko atari we ahubwo ari umurwayi gusa ibisazi bye sinzi aho bizavurizwa ibisazi bye byose se ko ari mu bagore mu mafaranga wibagiwe inzoka wumva se nyine atari akaga ko ari uwo gusabirwa ko bakiri ibyo bisazi ari bakeya wongereho n'ubugome Beya Michel yakubereye umugome akagufata nabi mu byawe akakwiba akagucyurira ko usa nabi akakwangiza akagusuzugura yarangiza akagucyuriraho abagore njye nta sengesho nshobora kumuvugira ntabyo rwose njye rero sinarara ntamusengeye akazi kawe uri Imana ngo imwibuke imutabare kuko ntari iruhande rwe ngo mbashe kumufasha byibura Imana yohereza abamarayika bayo bamwiteho Imana izamukiza ingeso mbizi ariko Beya rwose umva turi abavandimwe ariko hari ibyo tudahuza ndebwa ukuntu washaka kwiga ubuganga ngo ujye wita ku bantu nawe ngiye nshaka kwigira iby'amategeko ngo njye mbaburanira wumva se byose atari byiza atari ugufasha abababaye no kubatabara mu kazi kawe nawe ukoresha urukundo Glory gusa uzige no kubabarira kuko isi ntituwe n'abantu bitwara neza gusa wowe ugiriye impuhwe ukagirira n'impuhwe n'abagizi ba nabi mu gihe njye mba ndi gushaka itegeko ribahana igihano nacyo si kibi kibaha umwanya wo kwisuzuma no kwikosora ariko abanyamafuti nabo bakeneye ubarema agatima ngo bumve ko ari abantu atari inyamaswa ndabizi ko bishoboye mu kazi kanjye nakira bose ndetse n'imfungwa ndazivura ntarebye icyaha zakoze urumva ko twuzuzanya Glory
nakubwira icyo ujya umusengera wa mugani by'abagabo n'abagore ntawabyivangamo gusa beya imana izamfashe iguha umugabo uguhoza amarira yose warize kwa Michel. ntabwo ari undi mugabo uzayampoza Glory kuko nta gahunda mfite yo gushaka undi mugabo. Nasezeranye rimwe imbere y'Imana. uzi neza ko nta rya kabiri ribaho. Amarira yanjye nayatuye Imana n'izampoza. ahaha icyangombwa ubu ni uko uryama ugasinzira utakiri kuri uriya musazi. Reka two kumwita umusazi tuvuge ko ari umurwayi. Ahubwo sha Glory hari icyo nakubwiye. Iki? Uri kwa mukobwa nakubwiye wari usigaye abana na Michel. Byabara rye harya ngo ni Nadine. Ariko nakubwiye ko yamutaye. Reka ye mbega inkuru nziza wabimenye ute se? Ese yararwariye kwa muganga ari njye umwitaho. Biba ngombwa ko yakoherezwa hanze ngo ariho bamubaga. Ubwo nuko namenyanye n'umukobwa we. Abakubwiye izina rye se cyangwa akubwiye ibye? Nakubiswe n'inkuba. Kubona umukobwa mwiza ubona uzi ubwenge yipfusha ubusa. Numvise mugiriye impuhwe. Hanyuma waje kumwibwira? Oya, ahubwo nabaye nk'ufatwa n'umujinya namucyurira. Nibwo yahise ambwiza ukuri ko we yibereye ku murimo, ko afata Michel nk'abandi bagabo bose abana ifaranga kumwe ngo abashe kuvuza se. Akayo nguko mu buzima budasobanutse nta muntu urenze uwo mukobwa wigurisha ngo yite kuri se urwaye. Ushatse kuvuga ko kwa Michel atari umugore nk'abandi yakoraga umwuga kandi ko ufitiye umushahara ko babyumvikanyeho. Naragenze ndabona uriya mugabo ni umurwayi n'indindagizi. Uwo mukobwa nawe nta n'isoni agira akabirata. Ntabihishe ko ntacyo atakora ngo avuze se. Uburyo Michel abuze amafaranga yo kumuha ngo ajye kuvuza uwo musaza hanze yahise amuta. Ubu yari yabonye undi wemeye kumufasha ngo avuze se. Ubuzima buragwira. Urumva atababaje? Ariko we byose birakubabaza ntugakabye Beya. Nibyo yahisemo nyine. Ikibabaje n'uwo musaza urwaye utekereza ko umukobwa yajya kwicuruza ngo abashe kwivuza. Barababaje ni ukuri. Barababaje bose. Kandi ubona ari abantu beza. Glory ni abantu nk'abandi nkatwe twese. Uwo mukobwa mubi utazi ibye ntiwazana bikera. Reka nkureke da. Abantu ndabazi humura muranamo. Ubu none hafite ikibazo gikomeye. Sinshaka kucyumva. Umva Beya, sinshaka kucyumva. Yosha. Ese aho yari arwariye mu bitaro sinzi uko yaje kumenya umwuga umukobwa wakora. Ahita acika ibitaro ajya mu cyaro ngo ajye kugwayo. Ayowe ntazapfa se ubwo. Nibyo ndimo gutinya. Umukobwa witanze akicuruza ngo se avuzwe ndibaza uko azamera se naramuka apfuye. Mfite ubwoba ko aziyahura cyangwa agasara kuko umuyerukira ari yataye umutwe pe. Urabizi Beya, tujye mu mujyi gutembera twibagirwe ibyo biteshamutwe byose. Icyo gitekerezo ni cyiza Glory kuko kuva ejo bundi umusaza yaturuka ibitaro sinzira. Beatrice, ibijyanye na Michel byose ugomba gutandukana nabyo kuko ntagomba kubuza kubaho. Urumva wowe umushyitsi ahubwo reka mfungure. Mbabarira nkeneye Dr Beatrice byihutirwa. Dr mbabarira gupfa. Habaye icyo gupfa we. Nadine ni wowe? Uyu ni Nadine? Ni Nadine. Ni ikibazo cy'umusaza Nadine ameze ate? Dr umenya none wagiye kwigendera. Ko habaye iki ko? Ejo yagiye muri koma ntarakanguka. Twahise tumujyana ku bitaro duturanye iriya ku ivuko. None bamwoherereje agarutse ku bitaro. Glory ndumva gahunda twari dufite twayisubika. Nyarukiye kwa muganga ngiye kureba uwo musaza uko ameze. Ndabyumva nta kiruta ubuzima bw'umurwayi. Ihangane madamu. Iyo nzogera ivuze n'iki se Natali? Hagiye kubese iki gihe uyandi ucika nabi. None se abantu bahari? Oya ntabwo mbona. Ahubwo ndabona hari umuntu usohotse. Ufite ko mbona ufite ubwoba Nadine. Kuno twinjire mu kiliziya tujye gusengera papa wawe. Icyo kituzanye. Natali kuko ninjire
ndumva mfite ubwoba pe. wigira ubwoba, aha ni mu nzu y'Imana kandi natwe turi abana bayo. oya we, reka nisubirire inyuma Natali. uzi imyaka maze nkinjira mu kiliziya, none ngiye kwinjira mu byaha ntabara biremereye. Ndabizi, ariko twese turi abanyabyaha kandi ntiduhejwe. Natali wivuga utyo, uzi neza ko tutahuje ibyaha, ibyanjye birakomeye. Sinjye ugomba kugucira urubanza Nadine. Ibyaha byawe Imana yonyine nizi uburemere bwabyo, kandi ni nayo igutegereje ahangaha mu nzu yayo ngo ikuruhure. Ngwino uyibwire agahinda kawe, uyereke papa wawe. Numvaga ntakwiye kuhinjira, mfite ikimwaro. Numva ntakwiye no gukandagiza ikirenge kuri iyi mbuga kubera ibyaha byanjye. Nadine, gera aho widohorere rwose. Aha tuhaza kuko dukeneye Imana, umubyeyi wacu ngo adutabare. Ndabizi nawe kandi uramukeneye. Imana yanga icyaha ariko ntiyanga umunyabyaha. Igusha imvura ku babi no ku beza. Wari wabona ikurobanura hasi ikagushyira ku ruhande? oya rwose Imana intabare pe. ndayikeneye ngo ukize papa, ndayikeneye ngo inkize icyaha, ndayikeneye ngo nyibwire ko ntazongera kwicuruza rwose. niba uwo muvumo ari utuma papa adakira. Ntabwo tubizi Nadine, icyo tuzi ni uko papa warwaye kandi tuje kwambaza Imana, ibindi ni ibizi. nibyo, kandi urakoze kumpa akabaraga Natali. ndumva ufite ukwemera, shange ko harashize. Izera Imana rero, wumve ko icyo yifuza ari ukukira, kandi ko niba ufite ubushake bwo kuva mu byaha Imana ibigufashamo, kandi kubabarira ntiwicuza. ni ukuri rwose, ibyo nakoze byose ndabyanze kuko nakoreye ibyaha ku busa. papa ntiyanakize. aha ibyaha no kugira nabi si igisubizo cy'ibibazo duhura nabyo. sha Natali, ningize uburyo nagize nabi kuko ubu ndaremerewe cyane, ndemerewe n'ibyaha byanjye. Yezu yazanywe no gukiza abanyabyaha, tuje kumusanga ngo aturuhure. rekera hose kwishyiramo, wowe uri umutagatifu di. uribeshya rwose Nadine, nanjye ndi umunyabyaha. yaba waruze amagambo papa yambwiye mbere yuko agwa muri koma, ngo nihane, ngo ni amafaranga ya shitani, ngo aravumye, ngo nzarimbuka, n'ibindi byinshi cyane, ngo nawe kandi mbega ngo ndatera umubyeyi wanjye nkunda agahinda, akaba agiye no kugapfana. nibwiraga ko ndimo kumufasha, nawe ndimo kumubabaza. Nadine, Karame, uribeshye cyane, wibwiraga ko ukora neza ariko kandi wakoraga nabi. Icyangombwa ni uko wamenye ikosa ryawe, ukaba wifuza kubyicuza kandi utifuza kuzongera kurikora. Wateye intambwe ikomeye cyane, irutiye bakuru twaha duto batanicuza, tukagenda tukaba nk'ibirundo by'umusenyi. ubwo bishoboka bite muzi ibyo bintu byose Natali? ntacyo nkubwiye kitanditse muri Bibiliya. ujya uyisoma ariko ubundi ese ubundi ugira Bibiliya? ndayifite, ariko nahisemo kuyishyira kure cyane ngo ntazajya nyireba kuko sinkunda ibituma umutima wanjye ndya. Nadine, untera agahinda cyane rwose wa mukobwa we. ngaho ngwino twinjire, reka ngufate akaboko ariko. telefone, none wari kwa muganga bambwira ko ari papa koko, none baba bambwiye ko birangiye. alo alo, wintesha umutwe nawe nkwiyame. bite se Nadine, uninde uguhamagaye kuri aka ugahita ukupa? umva nawe uririrwa ubaza ntibikabo bikagusabira aho ngaho, harandi atari amashitani anyirukaho se, hanankurikirana kugeza ku muryango wa kiliziya. ngaho zimya iyo telefone itaza kuvuga turi no mu kiliziya, ntabwo biba ari byiza. reka nyizimye. ngaho ngwino komeza Nadine, reka twigire imbere hariya gato. yo Nadine, reba ukuntu yeza ndeba we, ndabigira nte?
reba ukuntu bikira mariya ndeba natari mbega yewe barandakariye biragaragara ndamara iki hano koko ayiwe dore Yezu ku musaraba disi. oya Nadine ibyo uri kwishyiramo rwose ngaho ureba do nta shusho na rimwe iri kureba urujijo. ngaho reka twicare hano dusenge. Shanatari njye gusenga sinabishobora pe, umutima wanjye uremerewe cyane sinabasha gusenga na gato. mbabarira mbe nsohotse abari wowe nsengera wenda urambonera karibu kwa Yezu. oya Nadine karibu wambonye rwose, imiryango ya kiliziya yari ifunguye, umutima wa Yezu uhora ufunguye yakira abamusanga bose. sinzi amagambo nabivugamo pe, ndumva ngiye kurira cyane Natali. ariko Nadine karame, niba ushaka kurira urire rwose kuko uraremerewe cyane. oya Shanatali winsiga njyenyine nta mu kiliziya mfite ubwoba. nturi wenyine uri kumwe na Yezu Nadine, humura kandi ngiye kuba nsengera hano hirya gato umureke nawe wisanzure. umusaza mwiza ati muga ko bavuye muri koma ni ikimenyetso cyiza, nimumureke ntimumukangure kandi mutamunaniza. ye gusa sinzi ko ndi bubibashe rwose gusubiza ibibazo bye. ibihe nk'ubu mu kanya yambajije aho ari, mubwira aho ariho mbona arijimye. ndabyumva ariko ubu nta mbaraga afite zo kongera gucika byibura, kandi nzajya mwihera imiti menye neza niba kuko ayinyoye. none se muga urabona hari icyizere cy'uko azakira? yemeye kujya kwivuza aho twashaka kumwohereza bakamubaga, hari amahirwe yo gukira, ariko natajyayo ubwo ntayo pe, aba nkubeshye. gusa ikimuga byose tubishyira mu biganza by'Imana. ngo nta kundi tuzabyakira uko Imana yabigennye. si umukobwa wariho kuri uyu munsi tutaboneye. yewe muga uriya Nadine asa n'uwataye umutwe. birumvikana niyo yitaye ku mubyeyi we kuva kera. Nadina mwana wa muga umusaza arakangutse. turahari muzehe, umeze ute? ndumva naniwe n'umutwe urimo kundya. reka ngo akaneze ku mutwe, mpereza ibiti n'amazi. mwakire muga. mwafata ikinini muzehe. oya muga oya rwose nta miti nywa pe, ntayo nshaka. nta miti unywa? ntayo nshaka. ugomba gufata imiti pe. erega ni serumu nimuyimvanemo, murabizi muganga kandi nawe Kalisa urabizi sinshaka kuba mu bitaro rwose, narabibabwiye. ntabwo ushaka kwivuza ngo ukire? ndabizi reka ko ntazakira kandi ivuga utyo muzehe, turakora uko dushoboye kose ngo tukwiteho. waba usohotse gato nkusuzuma umurwayi? ngiye no kongera mpamagara Nadine numve ko yitaho. muzehe ubu turi twenyine, ndifuza rero ko tuganira kuko nshaka kugufasha ngo ukire. ngo nipfire neza mpfe nishimye, ariko muribeshya. umwana wanjye Nadine muzehe, Nadine yambwiye impamvu wacitse ibitaro n'impamvu udashaka kwivuza, nuko rero n'ubu nzi impamvu udashaka kunywa ikinini, ni uko ukeka ko ari Nadine uzayishyura. muga kuko ndetse umwana wanjye arohame. Nadine naza arabibibwirira
gusa njye nabarema agatima ko iyi miti murimo gufata ahangaha ndetse n'iki gitanda muryamyeho ni njyewe uzabyishyura kandi humura sinzishyura menshi kuko mufite ubwishingizi. ngo ugize ngo iki ngo niwe uzabyishyura? ibyo urabikorera iki se kuzi neza ko ngiye kwipfira? ndabikorera umukobwa wawe Nadine kuko nzi agahinda ko kubura umubyeyi kandi nzi uburyo yitanze. njye ngira amafaranga make ngira ku ruhande rero yo gufasha abarwayi badafite ubushobozi bwo kwishyura, gusa ntabwo ahagije, ntabwo buhagije ngo ubashe kujya kwivuza hanze nk'uko byari byateganyijwe. yewe ibyo ukora birahagije kandi Imana izabiguhera umugisha. mu cyaro mfite inka Kalisa azazigurisha azabishyura amafaranga yanyu ne kugenda n'umwenda ku mutwe rero muze. ikihutirwa ni uko uwo mutwe woroha. erega umutwe numva wakize. yari kurakama. urakoze ikinini ntikikiri ngombwa, wipfuje amafaranga ubusa, abababaye ni benshi, uzayafashisha abandi kandi urakoze. ntabwo mvanga utakinyoye ye akiri kinini muze. ubuse mvuga iki ko amagambo yanshizemo? narakubabaje cyane Yezu, narakubabaje, nakojeje urutoki mu bikomere byawe, nababaje papa, none agiye gupfana agahinda. papa Yezu kiza papa wanjye, nzagira igihe cyo kumusaba imbabazi no kumwibagiza uko namubabaje. mukize Yezu, mukize yo kuzapfana agahinda. madamu murarara hano mu kiliziya? ayiwe madamu karame. niko ntabwo ugira aho ko bwakwiriyeho hano mu kiliziya? nari nagize ngo wasinziriye, nakomeje kurindira ariko amasaha yagiye, ngomba gufunga kiliziya. umeze neza madamu? njye ndi padiri. padiri? ayiwe ni nijoro, mubabare sinamenye ko bwije padi, reka ntahe. ushobora kuba wari uremerewe cyane, ukeneye kuganira na Yesu, niyo mpamvu nanze kukurogoya. mwari mwambonye rero? nakubonye Karuza na mugenzi wawe, nyuma uko nagiye nza ahangaha mu kiliziya ngasanga uracyahari, ariko ubanza utambonaga. yeweka nari maze imyaka n'imyaka ntakandagira mu kiliziya, none uburwayi bwa papa burahangejeje. uburwayi bwa papa wawe? waje gusengera umubyeyi wawe? humura Yezu Kirisitu yakumvise, ni ugutegereza rero gushaka kwe. yewe sinzi pe, umenya atari bya nini byangenzaga, kuko n'ubundi papa azipfira. umenya nari nje gushakisha amahoro amwe Yezu wenyine atanga. sinumvuze ijambo ry'Imana mada? none ngo ntabwo ujya mu misa? ako ko ndakibuka. cyangwa ni Yezu Kirisitu kakwibukije? ubwo niwe gikunana narize, sinzi nimba ubwonko bwanjye bugikora. none urumva nyuma y'amasaha n'amasaha uruhutse imitwaro myinshi? nasabye Yezu imbabazi, nigira n'inama yo kutazabyongera, ariko umutima uracyandya. uracyafite igikomere, bizafata igihe kirekire, ariko gira icyizere kuko wateye intambwe ikomeye, kandi nta cyaha Yezu atababarira iyo wicurije ufite ubushake ubivanye ku mutima. murakoze padi, reka nahe no kubatinza.
ariko uranzi padi ari aho twigeze duhurira? oya ntabwo nigeze nkubona madamu. ku cyumbajije utyo nuko utarimo kumbaza ibyaha byanjye, urikiriza nk'aho ubizi, nk'aho unzi wese. oya ariko kandi ntabwo nakubaza ibyaha byawe, ibyo biri hagati yawe n'Imana. gusa niba ukeneye ko ngusengera cyangwa se ko ngufasha buhoro buhoro ukarushaho kwegera Yesu Kirisitu, byose ndahari. wazaza kuri paruwasi ukabaza padiri mukuru. ntabwo ufite padi? ubwoba bw'iki madamu? bw'ibyaha byanjye. madamu karame, sinumva impamvu uvuga utyo. padi umenye uwo ndiwe, ntiwabona ari kumwe nanjye ubu, ntiwazanavuga ngo nzagaruke, kuko abakirisitu batubonanye ntibazongera no kwemera kubaho ukarisita. madamu, Yezu yakwakiriye, ni njyewe rero utabikora. murakoze cyane padi, nzagaruka rwose, ariko ubu ngiye kwa muganga kureba papa uri hagati y'urupfu n'ubuzima, ugiye gupfana agahinda kubera njyewe, urimo yishyura ibyaha byanjye. ariko ni ukuri byose nabikoreye gukunda papa ngo mbashe kumuvuza. madamu, nitwa Nadine padi. uwo mubyeyi niba ameze nabi cyane ndumva naguherekeza kumureba, tukamuha isakaramentu ryo gusigwa kw'abarwayi, niba nawe abyemera. yo padi, ibyo se mwabikora? nabikora cyane, ni mu nshingano zacu abapadiri. gusigwa kw'abarwayi ni isakaramentu rikomeye cyane rihabwa umurwayi. ndumva kera nigira gukomezwa twarabyize, hashize imyaka myinshi cyane rero. ni isakaramentu benshi bakunda kwibagirwa, nyamara hari ubwo rikiza indwara z'umubiri kandi rigakiza n'ibyaha bya roho, ngo umuntu ave mu isi yiteguye. yo ndumva papa riri bumuha amahoro pe, kuko ufite umutwaro umuremereye, umutwaro namwikoreje. umubyeyi wawe akeneye ko Yezu amuhumuriza, kandi nawe madamu reka ndebe bikenewe tugende. padi, niba nakwiye kuba narakoze igihe papa yari arwaye pe, kwegera Imana, kwitabaza aho gushakira igisubizo mu byaha. sugi ni amahoro ko muzindukiye aha? ahubwo uvuga ko naharaye. ye ninde urwaye? ewa sugi mbwira, kuko urara mu bitaro uzi ko ntakora ntumbwire, ntunampamagare. Beatrice, nuko rwose ntashaka kubona umurwayi nari mfite. umurwayi wari ufite udasa n'abandi barwayi? ko ni umurwayi nk'abandi. ese ngwino umusuhuze, dore ntari kuraraha mu ndembe. uwo murwayi wawe se disi yafashwe ati? umurwayi wanjye se se ko yari ahasize ubuzima ra? dore ni kuri uyu muryango w'imbere, ariko hari icyo nshaka kubanza kukubwira Beatrice. ngo uteze amatwi, kunteye ubwoba. ni Michel. ngo Michel niwe yewe yakoze impanuka y'imodoka yasinze, n'abandi yagonze babazanye mu bitaro, gusa ntumbaze niba bakiriho. mana yanjye we, none se ameze ati? injira nawe wirebere, dore ngwino winjira urebe. umutwe ni ibipfuko gusa, ubu ari kurebesha ijisho rimwe akaguru kavunitse. ndumva atari igitekerezo cyiza ko arambona ubu, byamuhungabanya. wa mugani sinzi uko yabifata, asigaye ameze nk'uwataye umutwe. niba ari inzoka, reka mfungure gato. ari ku gitanda cya gatatu hariya, ndabona asinziriye. reba. ayiwe, urabibona ko Imana yakinze akaboko? biteye ubwoba ahubwo. niba ava mu bitaro azahita ajya mu ruhurura, kuko yakoze icyaha gikomeye, gutwara yasi
kandi si ubwa mbere abihariwe. kuko Michelle azananirwa no gukunda abandi ananirwa no kwikunda ubwe. None se ubu nkora iki Sugi? Nsigaje kumva muje kumbikira gusa. Beatrice ntacyo utakoze, uzi ko rwose atarashobotse, maze byose byapfiriye aho yahuriye n'uriya mugore wamutaye ngo ni Nadine. Ariko ye narekera aho ngaho kugira Nadine impamvu y'ibibazo bye. Yamumazeho amafaranga. Yeye ntakavuga atyo. Niwe utagira ubwenge wahisemo gushora umutungo w'urugo mu bagore. Ubu icyangombwa ni ubuzima nta kundi. Reka mwiteho tumurwaza akiri. Yewe ufite ukuri pe, ni umurwayi wacu. Ngiye kureba dosiye nanavugane n'umuganga wo muri no serivisi kandi nanjye ndamwitaho uko nshoboye. Urabigize neza pe. Ntacyo azabura niba nta n'amafaranga afite yo kwivuza nzayatanga. Byo rwose nta mafaranga akigirira, ahubwo nizere ko haba harimo amafaranga batazamusanga mu bitaro. Yewe baje aha kumwishyuza. Imana ibiturinde. Yewe gira uti izabiturinda aho. Sugi nzafasha Michelle kuko kugeza ubu ngubu aracyari umugabo wanjye nubwo tutakibana. Uyasiwe kandi aramurikira. Inde Sugi? Kuvuganya umujinya. Reba hamwe idirishya. Uriya se wa mugore wakuvanishije mu rugo akarya Michelle akamumaraho utwe. Nadine arwaje se aha ngaha aranarembye cyane. Kandi koko nibutse ko yataye Michelle kuko atabashaga kumuha amafaranga yo kuvuza se. N'ubu rero ntarabona umugabo uyatanga. Vugana impuhwe Sugi. Nta mpuhwe mbonye kuko uwo mubyeyi ameze nabi cyane. Umukobwa waho ararindiriye ko bamubwira ko birangiye. Reba Beatrice, reba uriya mugabo bari kumwe. Wasanga bari we basigaye babana cyangwa bararanye, ariko ndabona nta noti rwose. Sigaho hatagira ukumva Sugi. Uriya mugabo se ntumuzi, ni padiri ushinzwe abarwayi. Nadine na padiri? Yewe noneho Nadine yageze i Vatikani na Kiliziya yarayisenye karabaye pe. Niba uriya mupadiri akoreshwa na Roho Mutagatifu, ahubwo nagira aho uriya mugore rugiye kubita, aho ubundi ruramwogana rwose. Uriya mupadiri nuje kureba uko umusaza yaramutse kuko aherutse no kuza kumuha amasakaramentu. Nadine kwa padiri? Iki ni igitangaza mu bindi numvise pe. Nadine yaba yarakennye? Yudi umukozi ambwiye ko wicaye aha hanze ku ibaraza kandi wamaze akanya. Ngizere kutigunze. Ibyanditse ko ari urusobe. Ikintu ko muganga mbonye papa araho da aratuje. Ubona atuje kuva yahabwa amasakaramentu. Ariko ibindi birarushaho kuba bibi pe. Nta mikiri rero n'ubwo urupfu wagira ngo rwaramutinye. Ibyo ni amabanga y'Imana Nadine. Twe ntacyo twabikoraho. Ibyo uvuga nibyo Natali. Cyane cyane ko nashatse kubikemura nkabinyuza mu nzira mbi. Ariko ubu rwose ntacyo nakora. Humura ntukigunge nturi wenyine sha. Urabizi ko nkunda Natali. Kandi Imana yagize neza maze uriya muganga Beatrice umutima udasanzwe akaba arimo yita kuri papa. Cyakora byo jya wemera kugira amahirwe wa mukobwa we. Natali ndiho ndashaka akazi. Akahise sha kutanarangije no kwiga kubera ibibazo. Ubwo nyine ndashaka akajyanye n'ubushobozi bwanjye. Uyu munsi nireba mbaririza hose. Ese ko Dr Beatrice atari uzakomeza kugura imiti ya papa no kwishyura icyumba. Ahubwo Imana ingirira ubuntu papa azitaho Imana narabonye akazi maze mbashe kugura isanduku. Pega ibibazo igihe umufite shawe kandi ufite amafaranga. Natali amafaranga asayomboze pe, ndayafite kuri konti. Iyi modoka iparitse mu gipangu ntagishaka no kugenderamo kubera ukuntu yaguzwe. Iyi nzu ntuyemo nariye abagabo, ibi byose byagafashije data kuvurwa, ariko ntashaka ibivuye mu byaha nk'uko yabivuze. Mwana aba yapfuye rero sibyo nzakoresha ngo mushyingure. Cyakoze ibyo nibyo ni ukubahiriza ugushaka kwe. Ubuse nzabaho nte Natali ko byanyobeye koko. Ubuzima bwanjye nta murongo bufite pe. Baho mu bwoba bw'ibyaha. Ariko nanone nkibaza uko nzabaho nta kazi. Kuko uriya mwuga sha
bayi bayi sinshaka kongera kuwusubiramo. mbese kuri gushakisha akazi we komeza rwose ugashakisha kandi uzakabona n'ibindi by'ujya ukomeza wizera Imana kandi unasenge cyane uzakira n'ibyo bikomere byose. ndi kwiga gusenga nuko akamenyero ari gake. nyamara Imana imaze gukora ibikomeye muri wowe Nadia niba wari uzi ukuntu umaze guhinduka. gusa nahuzwe ibyaha nakoze byose nicyo nabivanyemo cyose. mba numva nafata inkoni nkikubita gusa nta kindi kintu nkibagirwa abagabo bose bankozeho. witsitse Nadia ikibazo se shaka atari aho ngaho kiri, ikibazo ni mu mutima. ugomba kuzumva ko Imana yakubabariye ukabyakira hanyuma nawe ukabasha kwibabarira. birakomeye iyo ndeba papa uri hariya urwaye aransekera ariko nkabona ijisho rye nicira urubanza. ibyo ni byo wishyiramo. papa wawe uriya aragukunda cyane kandi araguhangayikira ntiyagucira urubanza. papa wawe reba Natali reba do we ufite n'ishapure wayikuye se Nadia? ni padiri wayimpaye gusa sinzi kuyivuga ariko nakomeje kwivugira dawe uri mu ijuru na ndakuramutsa Mariya ibindi simbizi. n'ibyo birahagije humura ariko nzagushakira agatabo sha hari aho batugura kuri za paruwasi. urakoze Natali gusa nta mahoro mfitiye muri iyi nzu pe. ndareba umutima ukandya nkananirwa no gusinzira. urahungabanye cyane Nadia. hanyuma se sha wabaye wiyiziye mu rugo? umenye noneho ndi bwemere aha hantu haranshisha pe. ni ibyo ahubwo mu kanya uze dutahane. Nadia ubu se ko numva ukimerewe nabi ndakubwira amakuru nari nkuzaniye. amakuru yahe papa? byarangiye? oya yewe rwose humura sinakubwiye ko papa wameze neza. Imana ishimwe. gusa ngomba kuzamenyera ko n'undi amaherezo bazambwira bidatinze amakuru ntinya kumva nagakwiye kwitegura. wikwirenganya ntibimenyerwa ariko rero sibyo nashaka kukubwira. naho mbwira habaye iki? uzi ko Michel ari mu bitaro? koko Michel nzi cya gisare nabonye namubonye bamutwaye bagiye kumunyuza mu cyuma akaguru kamanitse umutwe wose uriho ibipfuko. tata we sinari nanamumenye niwe ubwe wamenye nakabaraga gake numva aramamagaye Natali. aba tata we ngo yasize iki se? byanze bikunze n'impanuka ko yambwiye Natali ngo dore ko mushiti wawe Nadia nangize ngo ibi ni Nadine ngo azabyishyura. yezu we ngewe Nadine ariko ningende Nadine ndavumye pe. nta kintu kizima nzuretse gusiga imibabaro aho nyuze hose. baba we kuko ibi nzabigera nzabihera hehe? Nadine nzagarukira hehe? Nadine ariko se kandi njye mbimubwira ko nawe ntazi gufata akarimi kanjye. Nadia mbabarira Beya mbabarira umbwire ko atari byo ndi kurota rwose. nibyo kurota nta kundi nibyo ni ukubyakira. dore namaze gufunga amavarisi ntwara ibyangombwa ntabwo bishoboka buhoro kubitwara. wari udatuma nanjye ndi kuko Beya biragoye kubyakira biragoye kwakira ko usubiye kwa kiriya gikoko kiriya gisare ngo ni Michel n'ibyo yagukoreye byose koko. ibyo yankoreye narabimubabariye nubwo nta mbabazi yansabye kuko ararwaye pe. ariko abanyamafuti bose uzajya ubita abarwayi. abarwayi bose ni abarwayi Gloria gusa nemera ko umuntu muzima adakora nk'ibyo Michel akora. akeneye ubufasha ni ukuri uriya si umuntu wo gutererana. ariko imyaka yose wabaye ntacyo byakumariye nta kindi yari agutegereje uretse amafaranga. ubwo ni ukuvuga ko witeguye noneho kujya umuha umushahara wawe ukongera ukabaho nabi nka mbere. oya Gloria burya narinjije niyo mpamvu byarangiye nabi kuri twe.
ubu noneho nta mafaranga nzamuha ariko nzagumana nawe mwiteho murwaze njye mumenyera icyo ari cyo nazajya bazi ko hari umugore mu rugo azajya agira isoni atahe kare ariko waba umutesi wawe umutesi beya ko mbere hose ako gasoni atakagize uzi ubwenge ariko ubwo hanze aha bwarakwihishe ni uko yaratarabona isomo ubu rwose ndumva nyuma y'ibyamubayeho kuva amavuye bakamurya amafaranga akaba yarasize ubuzima mu mpanuka bazava mu bitaro yarahindutse. ese ntarava mu bitaro senge nshaka no kumenya amakuru ye oya ariko ndacyagira imfunguzo z'inzu ngiye kujya mu rugo nkora amasuku yategurira ahazaza akarwariza bityo azazinjira mu nzu atinjira mu itongo. ariko sinzi uko uteye beya tuva inda imwe ariko turatandukanye murambikubwira njye sinasubirayo rwose nakwaka gatanya nkamuhanagura mu buzima bwanjye. yego niyo gatanya ntihanagura umuntu mu buzima bwawe bimusaba mu mpapuro ariko haba hari ikindi kibahuje. ikindi kihe ko mutabyaranye? simbizi. ntubizi nyine? simbizi rwose sinzi nuko Michelle ankeneye akeneye umugore ngo agire ubuzima bwiza ko kandi atari uwo kubaho wenyine. Beatrice ushobora kuba ukunda umugabo wawe birenze ariko ndakwibutsa ko watagukunda ko atigeze aguhamagara na rimwe cyangwa ngo gushakisha gucyura. ni ikimwaro gituma atabikora niyo mpamvu mfashe yanjye. ahaha ubwo ujya kubona muganga kwa Michelle kuko nta kindi numva ugiye kumarayo. niba ari cyo nkeneye ubu agira amahirwe yo kugira umugore wize ubuganga. Beya koko wambubariye ko ntera agahinda gusa nta kintu. iriya vatiri yandi ko ntayizi uriya mugabo ninde? ngwino mu idirishya urebe Beya ngwino. ni padiri aje kugira desi ayiwe nizere ko wa musaza bitarangiye reka njye kumubaza. ni amahoro ko uje padi wa musaza birarangiye. oya humura wigira ubwoba Beatrice si wungenza. Imana ishimwe ko kimufashe mu biganza. nibyo Imana nizi impamvu itaramuhamagara. karibu padi karibu nimwinjire nidukomeza kuganirira hanze. murakoze. uyu ni Gloria ni murumuna wanjye. murasa cyane. muri aho Gloria? muri aho padi mwicare mbaye iki cyo kunywa. oya murakoze kuko sintinda narinje kubagisha inama dogite. oya dogite n'indwara nzabasanga kwa muganga ahubwo nimumfashe iyi sakoshi irimo amafaranga. amafaranga? iyi sakoshi irimo amafaranga menshi cyane gusa sinayabaze kuko natinye no kuyifungura. amafaranga avuye he padi? avuye he? Nadine yantunguye ansanga kuri paruwasi. afite iki gikapu cy'amafaranga abarayampaye ngo ntayashaka nanjye ndayanga ayasiga ku ngufu mukurikiye hanze ngo nyamuhe abasubiye kuri moto yari imuzanye aragiye. byoroshye wa mugani kwakira amafaranga ufite utazi n'aho yaba avuye padi. yaba yayibye se? uyu ntiyayibye Gloria. Nadine yarahindutse abanyamategeko rwose ntimujya mwizera nemera ko yahindutse pe. Gloria mbese ni umunyamategeko? nibyo none waradufasha muri iki kibazo rwose kuko ibintu nk'ibi bigomba guca mu kuri no mu mategeko. nta guterura isakoshi y'amafaranga menshi kuyashyire padiri. ubwo se wamusinyiye ko yagusigiye padi? reka da namusinyira kandi ntanashaka no kuyakira. sinjye kandi mubitsi wa paruwasi sinjye yagombaga kuyaha. padi ndakumva. ndibwira ko aya mafaranga Nadine yaguhaye nawe yakoreye ashaka kwivanaho ariko sinibaza impamvu yazanye. nkurikije ibiganiro nagiye ngirana nawe ibyo uvuze nibyo
ashaka kwivanaho amafaranga yavuye mu byaha kuko ngo yayabikiye gufasha se ngo avurwe akaba atakibibashije. Ikindi avuga ko amwe muri aya mafaranga yaba ari ayawe dogiteri, ko yayahembwaga n'umugabo wawe wigambaga ko nawe yayakwibye. numva padiri ntacyo atazi da. muhumure njyewe ngira ibanga. ayo mafaranga ya Nadine yavunikiye mu buryo butavuga bw'indangakamere kuko nta kintu kirimo kwicuruza gusa ubuzima. kandi Nadine ntiyabikoraga nk'umwuga yishimiye, yabikoreraga kuvuza se. amafaranga nayo rero. ariko beya urumva ko Nadine atagishaka ibimwibutsa ubuzima bubi yanyuzemo. yego ndabyumva pe, ariko amafaranga nanjye si ayanjye, si n'aya Michel, si n'ay'abagabo bandi ntazi. yarayavunikiye, yaritanze. Nadine ampaye amafaranga yambwiye ngo paruwasi yakoreshe mu mishinga yo gufasha abana b'abakobwa bari mu mihanda ngo bave mu mwuga w'uburayi, ngo abafashe mu mishinga yabinjiriza udufaranga two kubatunga no gufasha imiryango yabo. yewe nyamara ndumva azi icyo ashaka n'ibyo avuga bifite icyerekezo. ntabwo ari injiji, azi aho yakomeretse, azi aho yaguye, arashaka gutabara abandi. nyamara uriya mwana afite urukundo, kuba yemera kwivanaho amafaranga yavunikiye ubuse zaba wabyo. si ibyo gusa, n'inzu atuyemo n'imodoka ngo nabyo ntabishaka. hari agapapuro yanditse avuga ko abitanze nabyo muri uwo mushinga, ubu acumbitse ku mukobwa w'inshuti ye. iki kibazo urumva ari wowe wagira inama padiri. nibyo padiri, ni ugukemura iby'izo mpamvu. uzashaka uwo mugore Nadine muzane kuri kabine aho nkorera kundeba, turebe icyo twakora ngo niyo mana igira akamaro ibashe gufasha abo bana bari mu muhanda kandi binyuze mu mategeko. murakoze cyane rwose. none aya mafaranga ndabanyabitse hehe? buriya se musenyeri ntiyagutabara akaba avuze konti aya mafaranga yaba agiyeho by'agateganyo? icyo mbabwiye sinongera gusohoka mu nzu njyenyine n'iyi sakoshi y'amafaranga, nimuze mumerekeze cyangwa mu mahanga. Nadine Dr Beatrice, mumbabarire sinari nawumvise, narimo noza amadirishya. ndabibona umenyereye akazi. ndakamenyereye kandi rwose ndabashimira cyane ko mwashoboye gusaba umuyobozi wanjye ko yanyohereza gukora amasuku kwa muganga. ntacyo, ubonaga ari byo bizagufasha kuba hafi ya muzehe. igihe akiriho, hanyuma nyuma bazanjyana aho bashaka rwose. Nadine karame, burya wari wararangije amashuri yisumbuye? oya, nayahagaritse ngiye kurangiza. papa nyine yafashwe n'uburwayi, mbagiye gushakisha amafaranga kandi naratsindaga. byaba bibabaje utarabashije gukomeza ngo uzabone diporome. sinzi niba aka kazi nkora nzajya mbasha gushyira udufaranga ku ruhande maze nkajya njya kwiga nijoro nkazakorera diporome. uzagerageze bizashoboka. ubu muri iyi minsi ntibyoroshye kuko papa arwaye, ariko wowe umuntu azagufasha ubashe kwitegura ibizamini bya leta ubone diporome, ndetse uzakomeza no muri iniverisite. mana yanjye murakoze dogita. kuki koko ukomeza kungirira neza? kuki ntakugirira neza n'ukuntu wababaye Nadine? ukeneye umuntu ugukunda wo kuguhoza rwose. ndabashimira cyane pe, kandi ukuntu umuvandimwe wanyu Gloria yadufashije, Imana izamuha umugisha. ubu inkumi rwose ziyemeje kuva mu muhanda zamaze kugura ibikoresho, amamashini yo kudoda, iki byose. ubu mu nzu aho nari ntuye habaye ateriye pe. birashimishije. ni ukuzanjyana nkabasura nanjye. bakeneye ababakomeza ngo badacika intege bagasubira mu muhanda. nibyo rwose. Imana yantabaye nawe rwose yarabatabaye kandi ikomeze ibarinde.
ni byiza ko usigaye ukunda Imana kandi ukabusenga na Dieu. Erega yambanye kure, yambanye mu byaha, ntabwo ntayikunda. Hari ikintu nshaka kukubwira ngo dusengere na Dieu, kandi ikintu gikomeye. Ni iki Dr. Ejo papa wawe azabagwa. Ngo papa azabagwa? Ninde uzamubaga se kandi? Nanze kubikubwira bitaremezwa, ariko noneho byemewe. Twizere gusa ko umusaza ataza kubyanga. Yewe, ninde ugiye kumubaga? None yagwa ku iseta Dr. Mana ishobora byose tabara. Nadi, ibya papa wawe mbibonamo nk'igitangaza gikomeye. Gute? Uzi ko twashakaga kumwohereza hanze. Ndabizi. Uzi ko kandi nyuma twarindiriye ko yigendera. Nabyo ndabizi. Kanga akaguma hariya. Buri munsi rero twibwiraga ko birangira, none dore amezi hafi 2 yose arashize. Ndabizi rwose Dr. Amezi 2 yose ndindiriye. Ariko ni nako Imana irimo imvura ibikomere. Twagize amahirwe adasanzwe. Umuganga twifuzaga ko amubaga aho hanze inzobere. Ni nawe ubu ngubu twoherereje dosiye mbere hose. Yaje mu Rwanda. Ari hano mu bitaro. Mana nyagasani ari hino. Yahahuriwe n'abandi baganga bakomeye bavuye mu bihugu bitandukanye. Baje nabo mu bibazo bikomeye. Abantu bazabagwa mu cyumweru rero bazamara ino na papa wawe arimo. Yesu we, na papa arimo. Mana nyagasani. Mana we gusa se papa agiye kuvurwa. Mana nyagasani. Ariko se amafaranga azavuye Dr. Ubu muri abo baganga bazakora umurimo w'ubwitange ni ku buntu. Bahariye ibiruhuko bya bikorwa by'impuhwe. Mana we, ndumva bindenze pe. Mana ni nziza. Ibi byose ni wowe. Ni wowe. Imana igiguha umugisha. Dr. Reka ndangize amadirishya njye gushima Imana no gusenga kuko birakabije. Uyu guma hana Dieu. Kuko dukeneye ko uri kumwe na muzehe ukadufasha kumwumvisha ko agomba kwemera kubagwa. Adi naho mukanya rero. Urakoze cyane. Abaganga baraza kureba muzehe. Uzi Icyongereza kandi. Ndakizi pe. Wabaza kandi ibibazo. Ndababaza. Murakoze kandi Dr. Mana we. Papa agiye kuvurwa koko. Kandi wabona akize. Mana, uru rukundo pe. Kuko urukundo rw'Imana yacu ntawarondoru ko rungana. Rusumba izuba, rusumba ukwezi, kandi kuzimu rugerayo. Mana ushimwe, ushimwe wa Mana we. Ahubwo ko nagushimane ko bihora bindenga. Mishe Use niwe Nadi cyangwa ndarota? Ni wowe urimo kuba amadirishya kwa muganga? Ni njyewe Mishe. Akosa birashoboka. Ni njyewe rwose ubu nahinduye ubuzima. Wowe nagize n'Imana mbona akazi ko gukora isuku. Nadine ni njyewe rwose nahinduye amateka mva mu byaha, ahubwo nawe uzabivemo. Ariko Imana igufasha ubanze ukireda. Ngo hindura ubuzima kuko abagabo babuze se cyangwa ni ikinamico urimo gukina? Si ikinamico Mishe. Papa none baracyarwaye ameze nabi kuva cyagiye. None baracyari mu bitaro. Ahubwo inkuru nziza ni uko urumva ibyaso mbyitayeho. Ibishishikaje na gato. Urumva nashaka we yaranapfuye ahubwo kuko nicyo cyari kigukwiye. Ukuntu namutunze nkagukunda nkakwitaho warangiza ukansimbuza abandi bagabo wandaye we. Mana yagiye goko Mishe. Rwose umbabarire nari kuzaza kugusaba imbabazi pe. Gusa narindindiriye kukira kuko namenye ko warwaye. Mishe mbabarire. Reba uko wangize. Uko ngendera ku mboga atari wowe. Uzi ko ntazongera kugenda neza nka mbere. Reba mu maso. Ndeba se. Urabona uko nabaye kubera wowe. Ibi bikomere urabibona? Ndagusaba imbabazi Mishe.
mbabarira ko nakuriye amafaranga mishe mbabarira ibyo nagukoreye byose. Sinakubabarira, iyo sinzapfa nakubabariye na rimwe mu buzima bwanjye. Njye nasabye Imana imbabazi, navuye muri buriya buzima, nawe ukwiye kumbabarira mishe, kandi ugasaba imbabazi umugore wa Beatrice kuko ni imfura pe, ntawakosa, agira umutima mwiza, umwaniza umwiture mishe, nawe hindura ubuzima kuko ukuri sinjye wakugeze ntyo, niwe wabyigize. Kuki? Ego, niwe wabyigize mishe, emera ko nawe utari ushobotse, wumva, emera ko utari umugabo mwiza na gato. Ntazo ukanduka? Niko ukanduka shaho uzi neza n'ukuntu wasabuye cyangwa wagize ngo kubona ngendera kumva gusina gukosora washinze. Ariko ubwo urashaka kunkubita mishe ko ntunga imbago. Iyi mbago yanjye se urayitsikiraye, nanjye ndagushyiraho ikimenyetso nk'uko wakinshyizeho, ariko maze ubwo bwiza bwawe bushirira. Ariko mishe ntazagira undi mugabo wongera kukureba. Munabare we, munabare maze reka nkwereka sha ayiwe Michel we uraguye yewe Michel kuko turebe nizere ko utavunitse Michel uranyumva Michel ayiwe mudutabare we mudutabare. ese niwe Glory naringize ngo baraje sugira yanyohereje ubutumwa ko bari mu nzira. Sha wambwiye ko Michel agiye gutavuye mu bitaro mpitanza ngo utamwakira uri wenyine. Yo uri umwana mwiza n'akazi uba ufite koko. Sinari kukureka wenyine kuko Michel simwizera pe. Ntugahangayike cyane, ese ko nagarutse mu rugo rwanjye zaza tubane. Yewe niba byari bishoboka naza. Ndumva mwahomuje ye. Twatekeye Michel ibyo akunda, dore yari amaze igihe mu bitaro. Ndumva ntako utagize ye, gusa njye simwizera niyo mpamvu naje, ndashaka kumureba mu maso yanjye uko akureba. Iyo namusangaga aho yabaga arwariye mu bitaro ntiyamvugishaga, sinzi niba bizahinduka ariko nzakora ibindeba. Ntibitangaje, ikindi rero ni mu rugo rwawe, iyi nzu yubatswe na papa, urumva? Iby'inzu ntacyo bimbwiye Glory, Michel twavanze umutungo, mbabazwa nuko yitwara. Ubuse yinze kumara ukwezi mu bitaro atari we wimennye agahanga ngo arashaka gukubita Nadine. Dore imodoka yasugira aramuzanye. Mana yanjye we nta kwihangana kuko uriya mugabo rwose antera gucumura. Urakoze kuzana Michel sibyo, reka nze ngufashe. Oya si ngombwa Beatrice, ndabasha kumufasha ubundi nimbaga abasha kugenda nta kibazo. Wiwe Michel, Imana ishimwe kugarutse mu rugo. Itondera kwibaraga Michel, itonde. Burya ntawe ukirira kwa muganga no mu rugo nk'utera umurwayi. Nibyo rwose. Naguteguriye n'icyumba cyawe uzaba urwaye, ntukurushye kugera muri salo. Amafunguro nayo ariko hano habaye igikombo nahuzuye abantu. Abantu bahise kandi Michel, si umugore wa Beatrice na muramuwe Glory. Abandi bari n'abakozi bashimye kwakira. Ahubwo na siporo waragiye yagaze. Uzi guteka neza kandi azi no koza imodoka. Menya ariko mwanyibeshye. Wibwiye ko mbona baye ntya. Namugaye ngendera kumva. Nta mugore wankunda. Koko ko ukeneye Beatrice. Oya simba ushaka. Wumvise waragiye komeza ugenda igihe ugenda Michel iki wivuga n'iryo zina ryanjye. Ndabizi ko urimo kubyinira ku rukoma kuko wumva ko ugiye kunyitegekera, ko ntazongera gusohoka, ko nta mukobwa uzongera kundeba, ko nzaba wawe wenyine ukanyiharira nk'uko wabyifuje. Michel ute wavuga utyo ukirengagiza ibyo Beatrice yagukoreye, ukwihangana kose yagize akakurwaza wari waramuhemukiye, akarenzaho agatanga amafaranga ye ngo vuzwe, none ngo ngukire. Noneho rero ibyanjye nawe birangiriye urumva ubimenye isugi, nasohokere mu rugo agende
kuko hari umukobwa mwiza kandi muto namenyanye nawe kandi wandwaje yakumariye iki uzaza akanyibagiza Nadine. umva beya ngiye gushaka amavarize ndumva ibintu byose bisobanutse. Michel reka amatwi nkubwire, ese uzi ko nta n'uburenganzira ufite bwo gusohora Beatrice mu nzu ko imbere y'amategeko akiri umugore wawe? Ibyo urabizi? Aseka umugore wanjye none ntabashaka ntagende ntajya akorega iyo ashaka. ndakubabariye kuko nawe si wowe gusa urwaye mu mutwe. mvira wumvise singukeneye nta n'icyawe nkeneye na gitoya hano. beya dore nzanye amavarize yawe ngwino tugende. njye simbabaye ahubwo ndahumetse kuko uyu mugabo ntabwo ukwiye. shaha tugende sohoka. Michel ntako tutakugize ngo tukwihanganire, ariko noneho nanjye mpagarikiye aha uzirwarize, niko nkubwiye kandi ubwo saramuye. reka shaho ngo bite telefone umukunzi wanjye mubwire ko nageze mu rugo maze ahita nakubwira iki rwose? iriya modoka ya polisi se iriya modoka ya polisi ivuye hehe? polisi kuko baje hano shana ntabibwirwa n'iki? uzi ko ufite ibyaha byinshi abo wambuye ariko se bibagiye ko unafite icyaha cyo kuba warakoze impanuka wasinze ukagonga abantu. bamba uko bimeze kose ntibindeba njyewe sugira reka nigendere ibibazo byawe. Michel polisi ku mahoro aho ngaho ntunyeganyike. ariko mbega ukuntu tugize misa nziza. misa ari nziza cyane rwose. yari misa y'amashimwe menshi. erega nta kuntu ntari gusaba misa yo gushimira Imana mvuye kure pe kandi nshimira Imana kubw'umukobwa wanjye Nadine. erega nanayishimira ku bwanyu mwese mwamubaye hafi mu burwayi bwanjye munyitaho murandwaza buri wese ndamushimira mbikuye ku mutima pe. nasabye Imana rwose ngo ibahe umugisha, nawe nagusabiye umugisha padi. urakoze muzehe, ni byiza rwose gushimira Imana ko yakubaye hafi igukorera ibitangaza bikomeye nk'uko wabitanze mu buhamya mu kiliziya n'abandi bamenye ko Imana ariyo mugenga. iyo niyo mugenga ukabyara we ndetse reka ni wowe mugenga wahaye Yesu wandemeye ubuzima nzagusingiza. ni wowe mugenga wahaye Yesu wandemeye ubuzima nzagusingiza. akoze gutera ako karirimbo rwose ngemerere rero nshimire by'umwihariko dogiteri Beatrice urukundo n'umutima afite uburyo akorana akazi ke kwitanga ndetse ntagarukire kwa muganga agafasha abarwayi bo mu bibazo bitandukanye bafite. niba twese turi mu gushima Imana turabikesha umutima udasanzwe Imana yamuhaye. nibyo rwose pe nibyo rwose. niba sinabona aho mperamushimira pe. Dr Beatrice ndabumva. nzajya nkora gutura Imana gusa nta kindi nakongeraho. nawe kandi Glory ndagushimira ko wadufashije mu mushinga wo gufasha bariya abakobwa babaga mu muhanda ndetse ukanatanga inkunga yawe ubashakira ukanahemba umwarimu wo kubigisha kudoda. Nathalie ndakumva wowe uri inshuti ntagereranya, uri umuvandimwe, uri nk'impanga yanjye impora hafi.
waranyakiriye unkunda ukundi ariko noneho wanyeretse umuryango wa kiliziya njye nyine sinari no gutinyuka kwinjiramo. Kari nguteze yombi Nadine, uri data wacu kandi wakomeje kwita kuri papa umfasha no kumurwaza. ubundi ndacyahari rwose, mu cyaro umusaza ntacyo azabura mpari. Havuka ikibazo wita telefone sibyo Kari? Nibyo rwose. nanjye nimero ya telefone yanjye urayifite Kari. uzajya ubanza telefone njye muganga mbere yo gukura umutima Nadine uri mu Rwanda no kubona diplome. Nibyo rwose. Ariko umuhumure nta kibazo gikomeye kizavuka, muzehe yarakize. Ariko maneza disi nukuri mu rukundo. Nawe n'ukunda disi. Rakoze Nathalie. Padi. Ndakumva mwana wanjye. Sinzi uko nagushimira pe. Uri papa wa kabiri. Uri umuvugizi wanjye kwa Yezu. Yezu Kirisitu. Mana igiguha umugisha. Papa. Ndakumva mwana wa. Ndakumva rwose. Warambyaye mu buzima. Ndera ntafite mama. Umbera mama. Ariko igikomeye wambyaye no ku bwa roho. Usubiza mu murongo mwiza. Niwe nkesha ibi byose. Wari ugiye? Nari ngiye byo. Iyo ntari kugira sinari kuzamenya inzira nziza. Ahubwo nari kuzarimbuka. Sinari kubyihanganira. Papa, mbabarira narakubabaje. Mbabarira ko nagukojeje isoni papa. Mbabarira ko nagukomerekeje. Papa, nari ngiye gutuma upfana agahinda. Nibyo wagiriraga mwana wawe. Uri intwari, rekera udatuma umusaza arira. Uri intwari mukobwa wanjye. Uri igitangaza cy'Imana. Sibyo ra? Mwende intwari ya Sekibisata. Musigaho mutandiza kandi njye sinjya ndira. Harangye na Beatrice twateguye muze dusangira agafanta mbere yuko umusaza afata urugendo rwo mu cyaro. Newumva byiza. Harya ubusinamwa ku gata mubwo nakize muganga we. Kareka uramenye ntuzongera rwose no kwegera muze. Ndagakumbuye. Kare. Bavandi. Turakumva rwose. Ifaranga. Turi tunga ariko si wo mutuzo. Si wo mutuzo. Mutuzo rwose abe nambo.